tugiye kurebera hamwe ibintu wakora kugira ngo ubashe kwihutisha uburyo mashine yawe ikora. Ibintu ukora kugira ngo mashine yawe ihute kurushaho. Cya mbere ni uguhagarika startup application. Application zirunning iyo mashine cyaka kubikora. Uburyo bwa mbere uraza hano kuri iyi taskbar ukayiklikaho ukaza ukareba task manager. Ukaza hano kuri startup ukareba application ukayiklikaho right click ukagira disable. Ubundi buryo bwo kwaccessinga task manager ndakanda window na X akaza kaka window warangiza ukaza hano kuri task manager nano nkaza hano kuri startup Adobe Creative nkagira disable. Ureba application utajya ukoresha akaba arizo ugenda disable. Ikindi kintu wakora kugira ngo mashine yawe irusheho kwihuta ni gusiba temporary file. Kugenda ujya kuri internet cyangwa ukora ibindi bintu hari ama file agenda yidownloadinga noneho akaba ya gabanya umuvuduko mashine yawe yagenderagaho. Kubikora ndaza nkande buto ya window kande na buto ya app indangiza nze ndandikemo temp kande enter continue ndeba bino byose mbiselectione byose birimo muri iyi folder indangiza right click delete. Nimirangiza nongere nze window and hand pourcentage temp ngere pourcentage and enter. Nimara kubikanda nongere nze selection ibi byose control A. Nimara kubiselectiona right click delete. Ndaza hano nabwo nongere nkande window R and MS config and enter nzano muri service hano mpitamo program ndashaka ko zizajya ziraninga buri gihe. Murabona nk'izi zose ziri kuraninga iri kuraninga iri kuraninga nite kwereka status z'uko imashini izo programu ziri gukora. Noneho ikintu ukora uraza nk'iyi Adobe Update Service ntabwo nshaka kuzajya ihora iraninga buri gihe. Ikintu nkora ndaza nkayikuraho nkareba n'indi hide or Microsoft service aka ukagakuraho. Amara kugakuraho no kugira ngo tinjira muri application za Microsoft ugatangira kugira ibintu ukuramo kandi atari ngombwa cyangwa se bishobeye gutuma mashine yawe iba corrupted cyangwa yangirika abanza ugahidinga. Oro Microsoft service wamara kuzihidinga ukajya wabona kugira ibindi ukora hano nkuyemo Adobe Update Service nongere arebamo n'indi nkareba nk'iyi bonjour service nasi nikeneye arangiza agira apply agira ok. Ikindi kintu gituma computer ibasha kwihuta hari akantu ukora hano muri theme kuri start nkaza hano kuri setting nkaza hano kuri personalization nkaza hano kuri color noneho nagira hano kuri color iyi transparency effect iri on iyi iri off ni ukuvuga ati akantu kose ufunguye kabanza kwisanisha n'aya makara uba wahisemo. Ninyigira off hano murabona ko ibintu bihindutse nongere nyigire on murabona ko byongeye kugaruka. Aka kantu nako kagufasha gutuma mashine yawe yihuta
ku rwego rwo hejuru. Power option, kugira ngo uyijyemo ukoresha control panel. Muri Windows 10 hari abantu benshi babura control panel cyangwa batazi ko accessing. Bagira ngo yanavuye kugira ngo accessing control panel hari uburyo bwinshi. Ushobora kuza hano muri search kandika control panel ugahita nyibona. Nayibona nkayifungura, murabona control panel irafungutse. Cyangwa kakanda Windows R kandika control panel agera OK. Murabona control panel irafungutse. Hari n'abantu bazigira kuri desktop, ukareba kuri desktop application control panel. Kwa accessing power option muri control panel ndaza hazano kuri hardware and sound, hazano kuri power option, kuri change plan setting, change advanced power setting, hano kuri processor power management. Akirika kuri aka kantu ko guteranya, hano kuri minimum processor state, haza ngakirika kuri aka kantu ko guteranya harimo gatanu, haza ngahindura ngashyiramo 0. Namara gushyiramo 0, haza hano kuri maximum processor state, narangiza naho nkaza ngakirika ku kantu ko guteranya ngashyiramo 100, narangiza nkaza kuri apply, haza kuri OK. Ibi nabyo bigufasha gutuma mashine yawe yihuta. Ikindi kintu ukora kugira ngo mashine yihute, tazana kuri start, tazana kuri setting, nzehana kuri system, nzehana kuri storage. Murabona hano hari storage sense. Kuri storage sense nkayigira on, namara kuyigira on nkazana kuri change how we free up space. Akirika, namara kwakirika nkaza ngahitamo tutuntu twose. Tukanda hano clean now. Amara gukanda clean now ugasubira inyuma. Cyangwa se ukaza hano kuri search kandika disk cleanup. Kagira OK. Ukaza hano hasi ukaza ugatikinga hano temporary files. OK. Delete files. Ikindi kintu ukora usana kuri start nabwo ukajya kuri setting ukaza hano kuri privacy, amara kuhaza ibi bintu byose biri on, tutuntu turi on ukabigira off. Wenda dufashe nk'urugero impamvu mbigize off, hano hambere haranditse let apps use advertising ID to make ads more interesting to you based on your app usage. Turning this off this reset your ID. Aka kambere ikintu gashatse kuvuga ni ukwemerera ko program ufite muri machine zizajya zamamaza. Ugomba kubigira off kugira ngo application ugire uburenganzira uzihereza ahandi. Uraza hano kuri location, amara kuza hano kuri location ukaza hano location service nayo iri on ukagira off. Biba bisaba ngo ubigire off mashine ntikajye isharinga location urimo, bigatuma mashine igenda gake. Nicyo biba bivuze. Ije hano kuri kamera ukabona application nazo ureba mu izidagufitiye umumaro nk'ikantona abantu benshi ibiri on n'ibindi. Ikindi kintu ukora uraza hano ugasacinga game bar. No, control how game bar open and recognize your game. Ukakirika, mara kwakirika hano naho ugiye udakunda gukoresha amagame cyangwa udakunda gukina imikino ukabigira off. Iyo bigize off ni ukuvuga ngo aka kantu katumaga mashine hari uburyo ikendamo gake.
urakoze ibi bintu nibyo by'ingenzi wabasha gukora kugira ngo machine yawe yihute nkwibutsa gukora subscribe ka likinga ndetse ukanyandikira muri comment kugira ngo mbone akantu ushaka kumenya ubutaha tukazakarebera hamwe ikindi video nakoze y'ubushize kuntu wakora save mu buryo bugezweho umuntu ushaka draft yayo cyangwa se template yayo yanyandikira muri comment nkamumenya nkayibasha kuyimwoherereza urakoze.